So arabizi ko niwe ni mu rugo nibye ni like nukagere gubesha nabantu urumva urabona ukuntu umuntu abafite umupira ariko atunze ni pantalo ni kwirene na the trace live rooms biriya ni ibintu bye ni mu rugo ahubwo garuka mu rugo uyuzima kandi mpamvu oya buretse utaza kubihindura bro wabuze ngo garuke mu rugo noneho icyo ntago ari ikibazo ni itegeko ahubwo uzaza rya bibwira abanyarwanda iki cyumwiru okay ikiganiro dufitanye tuzagikora ah sante sante bivuze ngo ku cyumweru dufitanye interview muri Sunday Choice Live na Saga bivuze ngo barabizi ni mu rugo cyo ni kimwe kibazo cy'iby'imishahara kitwara kirenze cyumweru amba kuyo ntabwo ari ukwenda yishimye ngo nikwako n'umuntu yishime agatanga inka hari abantu batari abana beza we struggled big time kugira ngo twubake platform zizamura impano hari abagizi ba nabi baje bahakinga platform za Phil Peter amacano yose barayajyana bro so as my brother ndi hano kumusupportinga anytime bivuze ngo nara twarawenda mubwira ngo kura ya maso ongera urwane ubaka indi platform yeah in fact cyo kintu nari nyibagiwe irene niwe muntu wanteye courage ndibuka ko nagiye nyine kumusura muri bya biheri yaragize ibyago arambwira ati bro nawe uri mu bibazo ndabizi wabuze umuntu wawe wa hafi wabuze ibikorwa byawe n'iki ariko nkurikije ukuntu nkuzi you can do it tangira ibindi bishya iryo jambo ryaranyubatse and I was like birashoboka icyo kizere nagikwiye kuri we and then uyu munsi aravuze ngo reka nze twongere tubikore ntabwo wari uhari wowe nari mutoya impamvu rero impamvu yakire yagaruka so arabizi ko niwe ni mu rugo nibye ni like nukagere gubesha nabantu urumva urabona ukuntu umuntu abafite umupira ariko atunze ni pantalo ni kwirene na the trace live rooms biriya ni ibintu bye ni mu rugo ahubwo garuka mu rugo uyuzima kandi mpamvu oya buretse utaza kubihindura bro wabuze ngo garuke mu rugo noneho icyo ntago ari ikibazo ni itegeko ahubwo uzaza rya bibwira abanyarwanda iki cyumwiru okay ikiganiro dufitanye tuzagikora ah sante sante bivuze ngo ku cyumweru dufitanye interview muri Sunday Choice Live na Saga bivuze ngo barabizi ni mu rugo cyo ni kimwe kibazo cy'iby'imishahara kitwara kirenze cyumweru amba kuyo kujapa chopa dede kujapa ari kujapa ari akabisa wallahi the choice live ubu ngubu ibaye the choice live now it is live yari pray back now it is live Impamvu mbabivuze ntabwo ari ukwenda yishimye ngo nikwako n'umuntu yishime agatanga inka hari abantu batari abana beza we struggled big time kugira ngo twubake platform zizamura impano hari abagizi ba nabi baje bahakinga platform za Phil Peter amacano yose barayajyana bro
So, as my brother, ndi hano kumusupportinga anytime. Bivuze ngo nara twarawenda mubwira ngo kura ya maso ongero urwane ubaka indi platform. Yeah, in fact cyo kintu nari nyibagiwe iri nene we muntu wanteye courage ndibuka ko nagiye nyine kumusura muri bya biheri yaragize ibyago. Arangira ati bro nawe uri mu bibazo ndabizi wabuze umuntu wawe wa hafi wabuze ibikorwa byawe n'iki ariko nkurikije ukuntu nkuzi you can do it tangira ibindi bishya iryo jambo ryaranyubatse and I was like birashoboka cyo kizere nagikwiye kuri we and then uyu munsi aravuze ngo reka nze twongere tubikore ntabwo wari uhari wowe nari mutoya mpamvu rero mpamvu